tukura te shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Shalom, urugo rwiza ni Ijuru Rito. Urugo rwiza abashakanye bakorera hamwe Igenamigambi. Muri iki gihe umutungo wabaye intandaro y'amakimbirane menshi. Yewe hari n'abashyingirwa bagatangira amakimbirane ku munsi wa mbere. Hari ababeshyana bati tuzasezerana ivangamutungo, bagera mu buyobozi bati dutandukanye umutungo. Amakimbirane agatangira. Hari n'abashyingiranwa barabeshyanye imitungo bafite, maze induru zigahora mu rugo rwabo. Ariko hari n'abiyorobeka, maze bagera mu rugo, buri wese agafata utwe, bakabana, buri wese yiziritseho udufaranga twe, utwo akorera, umutungo we bwite, maze ugasanga mu by'ukuri umugabo n'umugore, buri wese araharanira inyungu ze bwite. Kwicara abantu bagashyira hamwe umutungo babona bakawugenera, haba mu byiza haba mu byago, bituma abashakanye barambana. Mugabo wibitseho udufaranga twawe bwite, uhisha urugo rwawe, uhisha umugore wawe n'ubwo wabuhaha ukabutunze urugo, uri mu makosa. Nawe mugore, ibyo utunze byose umugabo wawe atazi, uri mu makosa. Ni byiza ko abashakanye babana bakabana basangira byose kandi hagira icyo bahishanya. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.